ari mu nyubako. Two way. Make it. Tumufashe mu mwanya ushize, mumuzane vuba. She's headed your way. Rotridge ari kuza yerekera aho uri. Rotridge n'ubundi ngo niwe wari watumye iriya crypto wallet ibika ama cryptocurrency, ni ifaranga ry'ikoranabuhanga nk'isi iri kugana hano, iby'amabanki kugira ngo mujye mubyumva ngo ama cryptocurrency, ngo ama bitcoin n'ibiki. Madamu perezida asa hano ngo hari uwari wajya ngo bamufashe, ariko ngo ari mu nyubako. Avid, ma'am. Avid baramufite, Avid baramufite. Dore cya kigo bita Rotridge, dore wa mukobwa wacikanye crypto wallet, kubita urushinge cyita cimu bimeze sawa, bimeze sawa. Kimukubise urushinge mu kabari kuzuye abantu. Tuza, tuza. Kita kimukora mu isakoshi ya crypto wallet, kirayitwara, hariho bitcoin zigera muri miliyoni 70, ahita ayibika. Patient. Bakagombye kwihangana. Fata bizu, urabona ukuntu bazabicira mu kabari aho musangira ntibanabimenye. Wa mukobwa wa yarakwepeye imbari, wa mukobwa bamwiciye gutyo mu kabari, ukajya kumva ukumva umuntu ngo yiciwe mu kabari. Can't keep letting her sneak out, Darden. Darden.